Yes, reka twongere tubahe mwaramutse, abandi tubahe mwiriwe, bitewe n'aho muherereye ku isi. Abakunzi ba Tawala TV ndetse Indondo TV 1 ndetse na Rugabano TV, mwese reka tubahe mwaramutse, n'abandi tubahe mwiriwe. Abakunzi muhora mudukurikirana, tubabwira ngo cyangwa se tubashishikariza kongera gukanda subscribe. Si ubwa mbere mutubonye kuri zino televiziyo, muzajya mutubona kenshi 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 ndetse, kuko tuzajya tugenda tubagezaho amakuru n'ubundi nk'uko mwabibonye. Reka tubashishikarize gukanda subscribe cyangwa se s'abonner, gukanda kariya kanyenyeri gusa kirabura kanditse munsi handitse subscribe, warangiza ubundi ukituriza kugira ngo uzajye ubona amakuru kuri zino televiziyo nk'uko rero twabibabwiye. Reka twihanganishe abantu bagiye babura ababo mu buryo bwose bushoboka. Urabizi, muri kino gihugu dutuyemo cya Kenya, ejo habashije kubura abantu bari bagiye gushingura nk'uko abantu babibonye, ndetse no mu bindi bice byose biherereyemo Abanyamurenge ku isi. Reka tubabwire ngo mukomeze kwihangana, ubuzima ni page. Uyu munsi bishobora kuba bimeze neza, ejo bitameze neza, uyu munsi, ejo bikongera bikamera neza, uyu munsi wenda nimba bitagenze neza. So rero ubuzima ni page, bigenda bihinduka. So rero reka nakire mugenzi wanjye wo Indondo TV. Si ngombwa ngo abibwire, ariko ashatse yanabibwira. N'ubundi tuzagenda tubibwira uko bukeye kugeza ntimuzahage amazina yacu. Njyewe uri kuri mikoro ni Eric, nakira mugenzi wanjye Indondo, nawe akomerezaho anabibwira. Murakoze cyane. Twishimiye kandi kongera guhura na Tawala TV nk'uko musanzwe mubimenyereye. Nanone niwe duhora dukorana 5 kuri 5, tubagezaho amakuru nanone uko bwije n'uko bukeye. Ntituzahwema kubatumikira, aho muzatuma hose tuzahabagerera kugira ngo tubone tubazanira ibyiza. Wowe utarakora n'ubundi subscribe, reka twongere tugushishikarize kubikora kugira ngo amakuru yacu uzuyabona uri uwa mbere mu bantu bakoze subscribe. Nanone ntitworeka kubibwira kuko duhora tugira abashyitsi ba buri munsi bahora batugana. Bagomba kuza bamenya abari bo, nabo bakurikirana abari bo. Nanone kuri mikoro nanone muri kumwe na Elize ukorera Indondo TV 1. Inyuma kuri kamera turi kumwe na Rugabano TV ku buhanga bw'ibyuma. Murakoze cyane. Asante sana, munyamakuru. Hari yaciye agahe gatoya, ni iminsi ino climat yanze guhinduka nk'uko ubibona, akagiripe kanze nko gukira mu bantu. Kanze gukira ni ukubera igihe hano muri Kenya, iyo turi tuvuye muri saison y'izuba habaho igihe c'imbeho. Urumva rero iyo ibihe bihindutse, abantu n'ubundi ibirwara bikomeza kwiyongera uko bwije n'uko bukeye. Urabona muri iki gihugu cya Kenya nta mvura ibayo. Nta mvura. Rero iyo imvura iguye nico gihe uza usanga abantu bagize ibirwara, kuko hano nta ndwara zikunze kuhaba cyane, bitewe n'uko tugira nka climat zibiri gusa, climat y'imbeho na climat y'izuba. Rero iyo ka kavura kikubisemo nyine niko gatuma abantu barwara. Bwana munyamakuru, reka duhe umupasiteri w'i Burundi witwa Gedeo cyangwa se Gidiyoni pole kubwo kubura Pole cyane, umwana pole muto cyane w'umukobwa kabisa, rwose turamwihanganishije. mwiza, wahuye na accident y'imodoka. Reka tubwire Abanyaburundi n'Abanyamurenge muri rusange ngo mukomeze kwihangana. Wabonye ko yari umujambere. Ni umujambere, ari umukobwa uri kabisa kwiga. umaze kubyiruka. Tumuhaye pole Pasiteri Gedeo ndetse n'Abanyaburundi bose bari hafi. Mu by'ukuri mugerageze mutabare, tuje kubihanganisha. Kuri uyu muntu yaguze ikibazo akabona abantu bamuba hafi ari benshi, birushirizaho kumutera kugira imbaraga no gukomera. Kandi ndabizi Gedeo ni umupasiteri wabanye n'abantu neza cyane, abantu bose babaye i Bujumbura barabizi. Mu by'ukuri mugerageze mutabare, mumwihanganishe. Kubura umukobwa w'inkumi ungana kuriya yaramutezemo byinshi. Ariko bakomere bihangane, kuko uyu munsi ni bibi, ejo bizaba ari byiza, niko bihora bigenda. Reka rero tunyarukire muri demokarasi, muri kiriya gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Cyane cyane ariho dukunda kwibanda, tujya tubagezaho amakuru ya buri munsi, uko bimeze n'uko haramutse. Bwana munyamakuru, wenda tubwira abantu ngo dukomeze kwihangana no gusengera kiriya gihugu cy'iwacu. Rero reka dukomeze unatugezaho cyangwa se update z'ukuntu n'ubundi hakomeje kuraswa n'ingabo za Kongo zirasa mu baturage, ndetse na drone zagumye gukomeza zirasa muri kariya gace ka Minembwe, bwana munyamakuru. Murakoze cyane, bwana Tabara. Mu by'ukuri turihanganisha Abanyamurenge bose n'ubundi ku isi aho baherereye ku bibazo dukomeje guhura nabyo bitandukanye. Mu bwoko bwacu twaragambaniwe. Ku manywa na nijoro turataka. Ntitwumvigwa, ariko nanone ntituretse, tuzakomeza turire, dutake, tuzageza aho tuzumvigwa. Wenda na Morodekayi yabwiye Esiteri, aramubwira ngo kuba wicaye hariya ibwami ukaba utagira icyo uvuga ngo ubwoko bwacu bureke kurimbuka, nubwo wokwicecekera nta kizabuza Abayuda gutabarwa. Mu by'ukuri natwe wenda bafite ubushobozi wenda no kugira icyo bavuga kugira ngo wenda biriya bitero bihagarare bya buri munsi hari iwacu n'iyicwa ry'Abanyamurenge hariya, bakaba bacecetse. Guceceka kwabo ntacyo bitubwiye mu by'ukuri. Nubwo boceceka, ntikizatuma Abanyamurenge batabaho, kandi ntikizatuma Abanyamurenge bashira ngo nuko yacecetse. Ahubwo nibyo bizatuma dutabarwa, kubera ko bacecetse bafite icyo bakagombye gukora kugira ngo wenda ubwoko bwacu burenganurwe cyangwa se bubeho. Iri joro ry'uyu munsi ryaraye rikeye rica ari kuwa kane, haraye haratumwe drone mu Minembwe zaraye zirasa kuva nijoro saa 1 za nijoro kugeza mu masaha ya saa 11 za mu gitondo. Drone zirasa, kandi n'ubundi aho zirasa, ntabwo zirasa mu ma position ya MRDPC cyangwa se Twirwaneho cyangwa se aho Intare za Sarambwe ziri, ahubwo ziragenda zikaja kurasa mu baturage, amazu y'abaturage arimwo abana, arimwo ibikorwa bya remezo by'abaturage, amatungo y'abaturage, ndetse na televiziyo yari iri hariya muri kariya karere ka Minembwe nayo wabonye ko bayirashe ejo. Urumva radiyo yari iri hariya yatangaga amakuru nayo yaraye irashwe. Urumva ibyo byose ni ibikorwa bibi n'ubundi bigaragaza urwango no kutabaho kwacu kw'Abanyamurenge muri kariya gihugu. Kandi wenda kubaho muri kariya gihugu kwacu kw'Abanyamurenge, na hariya mu Minembwe turi, ntabwo tuhabaye twebwe twenyine Abanyamurenge, turi kumwe n'andi moko, turi kumwe n'Abashi, turi kumwe n'Abarega, turi kumwe n'Ababembe, turi kumwe n'Abapfurero hariya mu Minembwe. Ubwo sinzi wenda, sorry, sinzi wenda niba drone ziri mu kuza zikamenya ngo wenda iyi nzu irimo Abanyamurenge cyangwa se irimo ubu bwoko. Niyo mpamvu rero tugomba kubwira Tshisekedi ngo nahagarike drone nyaboneka zo kuma kurasa mu baturage, ntayebaho ama position ya Twirwaneho aho ari, nagenda arase, kuko ibo ni abasirikare, barabyemeje, n'umugabo wabo bagomba kubikorera bakanabipfira, kuko n'ibyo basinye barabyiyemeje. Ariko kuko ibo kupfa kwabo ni ukugira ngo bari abaturage bacu babeho kandi barenganurwe. Rero kugira ngo akomeze arase mu baturage kandi azaho ibirindiro biri bya MRDP ndetse n'Intare za Sarambwe, mu by'ukuri turabikemanga cyane kandi turabyamaganira kure kugira ngo bihagarare. Bwana munyamakuru, nk'uko wari ubivuze ati turabibyamaganye ndetse dukomeje no kubyamagana, tuzahora tuzamagana kugeza amahoro abonetse muri kariya gace. Tuzobivuga mu ndimi zose zibaho, iz'umwuka, iz'umubiri, mu buryo bwose bubaho. Tuzatabaza kugeza igihe baza isi zose izamenya, uretse ko isi ibizi, bwana munyamakuru. Irabizi. Isi izi neza akarengane kacu, ahubwo twibaza impamvu bari kubyirengagiza tukayibura. Urabona hari igihe intambara iza ikaza ari business cyangwa se ibyashara wenda by'abantu, kugira ngo wenda amahanga aceceke, na bariya Barundi wenda twari dupakanye bakaba aribo bakomeje kubiba urwango hariya hantu, ntibagire icyo bavuga. Ishobora kuba wenda hariya ariho babonye isoko wenda ryo kugira ngo ibi bihugu wenda byo hanze by'abazungu barire ku kugira ngo maraso y'Abanyamulenge. Bakomeze barire ku maraso y'Abanyamulenge, kubera ko nta kuntu wenda ONU n'abashinzwe wenda kiremwa cya zina muntu bashobora guceceka bahaye babona ibitero bya buri munsi, drone za buri munsi zikomeza kuraswa hariya hantu, kandi bazi ko ari mu baturage bahaye barasa. Nta mitwe y'inyeshyamba iri hariya bahaye baja kurasa. Umutwe uhari wenda ni MRDP, kandi MRDP nayo ni umutwe uharanira uburenganzira bwabo bwo kubaho. Icyo gihe leta nimenya ko inshingano zayo zihari zo kurinda abaturage, bagahagarika biriya bitero, icyo gihe Twirwaneho nayo ntizaja kubagaba ibitero, kubera kuko ntabwo ari bo babashotora, ahubwo nibo bashotora Twirwaneho ikirwanaho, kuko n'ubundi niryo zina bitwa. Murakoze cyane. Reka nanone tuvuge kano kantu cyangwa se tuganire kuri kano kantu, bwana munyamakuru. Yego. Mujya muvuga ngo agahuru k'imbwa ngo kagize gute? Ngo hari uwo mugani aza ngo agahuru k'imbwa ngo kashobotse, ak'imbwa kashobotse. Gahunda y'Akagara yamenyekanye. Kano Kagara kari karamanutse i Burundi, ariko nabo uzareba bake basubira, abasubirayo ni bake. Kugeza n'ubu mwari mwabona Murindantama asubirayo? Muzi impamvu adasubirayo? Bariya abantu bagize ngo wenda bagize ubwenge bwinshi cyane buruta ubw'abandi bagize. Batekereza ko wenda kudafatikanya n'abandi, bakikura mu bandi, wenda arizo zabaye imbogamizi cyane, cyangwa se nibo baduhangaritse, nibo baturajije inshinga wenda zo kuba wenda bona cyane twirwanaho intege, kandi ntabwo ari byo, baribesha cyane. Ahubwo kuriya niba hari umuhanzi w'umunyarwanda waririmbye ngo ni Theogene, aravuga ngo umuntu agucukurira akazu, akobo. Umwanzi agucukurira akobo, Imana ikagucukurira akazu. Ni ukuvuga ngo bari abantu nabo kuba baribwira kuko wenda imigambi yabajanye hariya i Bujumbura ko ariyo kuja kumarisha Abanyamurenge hariya, ariko si byo. Ahubwo ntibigutangaze kuba wenda uyu munsi wa none aribo bashobora kudasubira muri Amerika. Ahubwo hari amakuru naraye numvise ko bashobora kuba n'ubu nyine n'amafaranga bari babahaye bashobora kuba bayabakuyeho, yandi bari kuberekana, bashobora kuba bayabakuyeho, ahubwo bahaye bataka inzara cyane. Umugambi ngo bari bafite ngo wari ukuja diaspora yabo iri hanze ngo babohereze amafaranga yo kurya. Umugambi bari bafite ngo wari uwo kuja kuzura kiriya cama cashize cya Nyamusaraba. Cya Gumino. Cya Gumino. Ni ukuvuga ngo bari bashaka kuja kuzura uriya mutwe. Ngo barebye amakositime n'ubuzima bari babayeho, ngo baravuga ngo ntitwoza mu kiriya misozi. Ubundi nta muntu wo kwambara kositime azi icyaha yaje gukora. Ngo Ubundi se kositime izaja muri iriya shamba, ishamba uryambaza butsi, ukarifungiraho Ngo training. gahunda ihari Kuko training ni umwenda ushobora kwambara umwaka ugashira utaracika. Ta wundi. Ta wundi utarahindura. Ariko se kositimu urayijana muri iriya shamba ngo ugiye gukora Wa munsi bari ikireberiyo Buvira gute? Wa munsi bari Buvira, ngo ntibari bakwiye gusubira inyuma. Ngo bari bafite, ngo ubundi yari gahunda yo kwama bavuga ngo muzamuke mwambare. Ahubwo Neva ntazi guhana. Jewe uyu munsi nari kubanza nkabwira ati: "Se ibyabazanye ko mutashaka kubikora, ahubwo mushobora kuba mwaraje kuneka, ahubwo mushaka kunicisha," nkabanza nkababika. N'ubundi ni nk'aho babitswe, nubwo batari muri prison, bari mu mahoteli ariko bacungiwe hafi. None se nka Murigantama nuko adashaka gusubira muri Amerika, kubera ko ari hano? Ahubwo yaranazimye ko atakivuga. Rero ikiganiro yakoreye mu Bijombo. Hariya yaza agira ngo Ahantu hari hamanitse ngo inzira n'akabifi. Ni isanzwe. Ni ya ndirimbo ya Nkomeze wagize ngo ni inzira isanzwe. Ngo barasanga N'ubundi n'abariya ngo baje bazi ngo inzira ni ya yindi, basanga Ubundi ko baraca mu nzira itakagombye gucibwa hariya se niho. Bagize ngo inzira ni ya yindi, bagire ngo inzira ni ya yindi, barebe gutya, bagire gutya, Barabashutse cyane. basanga si ya yindi. Barashutswe. Aha. Ni ukuvuga ngo rero umugambi wabo rero, bahawe amafaranga, ngo hari ayandi bari batarahabwa, ngo barababwira ngo tuzayabara uko mwazamutse imisozi. Mwageze ruguru. Ni ukuvuga ngo rero nibatazamukana yayandi barasubizayo, babone kubaha ibyangombwa batahe. Ahubwo Baje ntabyo muri babaha. Amerika. Kuko ntibabibaha. Nibadasubiza Kuko ifaranga. impamvu Gusa ngo bishwe rega n'inzara. n'ubundi leta y'u Burundi nayo ifite Ngo muri interest. Amerika bishwe Kuko baravuga ngo abantu ntitubasubize i Burundi ngo ibyangombwa. bishwe n'inzara. Bashobora kuba baraje kutuneka, n'ubundi bakazabakoresha kugira ngo baze kudutera hano i Burundi, cyangwa bazadukorera ibindi. Kuragira se ngo Abarundi bo ntibafite ubwenge? Kubera abantu ko baraza Si hano ibipfu. bishimiye kuko bene wabo bahaye bapfa hariya, bishimiye ko bene wabo babayeho nabi hariya mu Minembwe, Oya, yi. abantu bavukana. Kuriya baza baca umugani bakavuga ngo impyisi y'iwanyu ikurya Ikurya ikirundarunda. Ntabwo yo kurya ngo Ariko rubanda. Ariko rubanda bo kurya bakakumara. Niyo mpamvu Niyo mpamvu rero intambara kuriya y'abavukana, nibareke kubiremereza cyane ngo Kagara ngo karimo ngo ibiki, oya. Uzi kurusha umwana- Leta y'u Burundi niyitonde, Kurusha ireke nawe gufatikanya umwana na bariya. imbabazi, abashaka Ahubwo ntibazi ko bashobora gukoresha bariya kugira ngo wenda babe babona Urusha inzira yo nyina kubwira. Urusha nyina w'umwana imbabazi abashaka kumurya. Si ibyo se? Ni ukuvuga ngo rero bariya icyo twobabwira, twarababwiye ngo ibyo mwajemo mubihagararemo nk'abagabo. Ntibizabagwa amahoro kwese. Gusa ntibizobagwamo. Mumekuja kupambana. Nibambare Apana, kigabo, niba bakenyere. mwamanutse, Nibakenyere kigabo. nimuzamuke. Nibakenyere kigabo. Nimugende. Twirwane hose kuri hariya. Kirabahunga se? Muringana amabara mwe Hari umwana umwe muringana amabara mwe ngo nabonye. turakurindiriye. Hari umwana umwe twiganiraho nabonye avuga ngo Minembwe iyi ngiyi ngo muhamurangije. Ngo izomera ngo nka Kanani ngo Neza. ngo Abanyegiputa ngo barangije ngo baravuga ngo bazayigeramo, Ariko ngo ntibayigeramo. barangize ngo bashirira mu nyanja bose, ngo ntibambuka ngo bagere muri Kanani. Ni ukuvuga ngo na bariya nabo ko bararangiza Minembwe ariko ntibazayigeramo. Ntibashobora. N'aba ngaba bahaye bazi Burundi, Minembwe bazoyirangiza iba amateka kuri bo, ariko ntibazayigeramo kubera imigambi mibi bayifitiye. Bwana munyamakuru, reka turangize wenda dusoze kino kiganiro tuvuga amagambo abiri, kuko iminota yagiye, ariko ni update y'amakuru twari dushaka kubaha, yuko kuko twababwiye akazaza kaba kose, Tuzaza tukababwira. kubera ko tuba dufite amakuru ava aha iyo indani, Indani. kandi batugezaho n'imbone zacu. Twashaje kubabwira yuko Minembwe yarayitewe y'amabombe mu baturage ari drone, ndetse hakaba n'ingabo zazamutse ziri kugenda zirasa, nta nubwo ziri kurasa aho MDP Twirwaneho iri, ziri kurasa mu baturage. Baturage, yeah. So rero niyo makuru twari tuje kubaha update no kubabwira yuko utugara ibyabo Bya twababwiye ferinze. Burundi bya ferinze. Kera yabatwaye yarangiye. Ijambo rimwe dusoza aya makuru yacu, bwana munyamakuru. Murakoze cyane inshuti bavandimwe, n'ubundi ni 5 kuri 5 duhora tubagereraho mutagera, tukabatumikira, tukabagezaho ibyo mwifuza ku manywa na nijoro. Nanone ntimuhweme gukora subscribe, like, comment ndetse na share. Aho ntahandi ni kuri Tawala TV ndetse no ku Ndondo TV 1 ndetse na Rugabano TV. Aho hose muhanyarukire muzaza muhasanga amakuru y'ukuri kandi yizewe tuba twakuye indani hariya ku cyicaro gikuru mu gihugu iwacu. Murakoze cyane. Reka tubabwire ngo bye bye, amakuru yacu ni akagaruka. Akagaruka, ciao ciao.